numvaga love story ntabwo n'abasanzwe mu rugo ntako numwe se muva amashanyaraza bajemo ntako numwumvise muteruwe bundi busha she no kuri sinatekerezaga ngo gukora ubukwe gusa ngiye nkaba nikize mu mutwe wange nari nzi ngo ningera ikigali abasore bazaba ari nk'icuma ari benshi cyane uzi kugira stress y'umuntu mudafanye gahunda nkavuga nzaba mbaretse mbanze nshaka amafaranga ariko nkumva barahari ngo naraje naraje noneho ngira inshuti nyinshi z'abasore noneho abasore bari kuzavamo wenda nk'umugabo wanjye bahinduka abasaza banjye nkajya numva abantu turavukana tugasohokana natravelling nkabazana amakado ariko nta kindi kintu ntekereza urumva ngiye nta kibazo nari mfite mu mutima wanjye kumbi hanze hari pressure hari icyumba cy'amasengesho kiri kunsengera ukumva undi muntu akugiriye impuhwe ntabwo ugomba gutegereza ngo ababogari twabamazemo nagira mbabwire ngo ababogari barahari ndavuga ndashaka urukundo ruzanya kamo nkumva amaguru ntari gukora hasi angira inama arangira ati rero mwana wa mama va muri ibyo bintu agenda ngira ati agenda mpizindi ngira ati abakobwa babenga ati nyamara wareka ibyo bintu byo kwirata ugashaka ntago ari byiza ku bakobwa gutinda cyane ndavuga nti se wowe ariko n'ukuri nta kintu gihari kihari wowe ni ryari ngira ngo arangende nka 2025 ngira ngo ntiziranagirwa ariko atarashaka kandi kandi tumaranye imyaka ine ni ukuri ntihagire uwumbaza ngo byaje kugenda gute kuko kugeza n'ubu naje mbyibaza nawe njya bimubaza byaje kugenda gute kugira ngo tubane rimwe ampa amafaranga ngiye kujya mu Bushinwa ati nugerayo umaze kugura ibintu byawe uzambwire nkugira ikintu ngurira ndagenda ndahaha ndabirangiza ndangije ndanisigaje ibyumwe bibiri byo gutegereza komandi zange nagana nararangije wambwira ikintu nkugurira ati genda ngura ibikoresho byose byo mu nzu ndashaka kwimuka ndavuga nta soni ugiye kwimuka wigire umva kandi ngiye naribanaga ariko ngumva ko bahungu ngo ya ngo ngiye ndashaka kurongora ndavuga ati kagira inkuru ushaka kurongora ati ndashaka kurongora njyewe genda ngurira ibintu ngiye gukora ubukwe mpuza n'umukobwa wawe abakobwa nibo bazi guhitamo ntangire mwereke ahitemo ntazahitamo ibintu bibi mwazagira mu rugo akavuga ngo iki ati hitamo umukobwa ni wowe ariko ngira ngo arimo aranderanje mu by'ukuri numva ari ku jokinga ndavuga umukobwa ni ngenda mbwira mbwira ndananiwe ntabwo naje arangira ati bigure ni wowe ati kandi ni wanga ndabyibuka hari mu kwa gatatu ati bigure nuza tuzakuruke mu kwa 12 ni wanga dore nari nkugiriye neza ati ubwo nzabyigi izo soni sindazigira nagize isoni kudekarara birananira nkijya numva nabaga muhirure mu biki ariko wa wundi wayunge nkumva ari kumbeshya arahari n'indabo nsanga rero nabibwiye abantu bose bategereje ukuntu dusuhuzanya wari ku icyo gihe dusuhuzanya muri airport uzi rwa rukundo navuga ngo ruzatuma amaguru adakora hasi numvishije ngiye kumupanda ngo muhagare nkaga reka mbabwire akantu gato umunsi umwe hari kuri Saint Valentin ndavuga nti arambwira ngo njye nari najyaga mbwira imana mana nunkiza n'ukuri nkakizwa ibintu byo kuvuga ngo urambuza kujya kwibyinira inzoga uzireke n'abo bashuti wenda ariko njye njya kwibyinira nibyinire numve ndishimye kuko sinari nzi ikintu cyo kubyinira mu nzu y'imana ngo wumve wishimye nari nzi ko nyine byandi tuza tugasirimba abantu bagataha bavuye icyuya okay good babyinnye okay ako se wa munezero wo guceza uzawukurayo noneho nsigarana icyo cyo kubyina kivaho nizira muri church nsigarana agabazo ko kuvuga ngo noneho mana ko nje muri church baba shuti bose mfite mbasize hanze nzabarekura nzabagenza gute nzabyihorera kandi mbakunze cyane twarakuranye nashaka kubasiga kandi si turi mwisimwe kandi wibuke I am still ndacyafite ka kantu ko kuba people pleaser ndabisenga mbwira imana ati mana rero fasha kino kintu kuko it's very draining
ku pleasing abantu nanjye ubwanjye ntabanje kwitekerezaho nabanje kumenya Jessica urashaka iki urashaka kugera he what do you want right now nza kuvuga ndavuga mana aba teenagers cyangwa youth icyo numva nababwira ni don't fear ko hari ibintu you'll let go of nubwo uzi ko wabifashe cyane ukiri umwana it can be painful it can be uncomfortable ukumva hari giye tuba in our comfort zone ukumva that bubble ntushaka kwivamo ariko biba byiza iyo ukandagiye hanze ukumva uburyo no hanze yesa gukundirayo ukumva n'uburyo no hanze yesa azagukurizayo ukumva uko isi irakuryoheye ariko ikuryohera uri mu Imana biratandukanye cyane the temporary fun and the permanent love uzabona uri mu Imana kuberako uzabona akazi keza uzambura high heels uzimakia abantu bajye bakunyavuga ati kabisa ariko still uzi kufite ama opportunities azaza ntazaze kuko nzi cyongereza ntazaze kuko ndo umukobwa w'inzobe ntazaze kuko ari just ibintu byisi gusa I want ngira imana ndumva ndagucokoza Imana ndabivuga ndumva nagucokoza nkakubwira ariko nta kuntu ibintu byanjye twabigira spiritual cyane bikaba bisa nkaho yego buriya hari gihe nge nanga personally nanga talo nanga kugera muri talo ariko hari gihe njyamaguruka nkabwira Imana ngiye kwambara heels nkakubite kavuge hanyuma as I walk I know ko nininjira muri office nininjira muri church singi uri bubanze nifungura urugi gutya arabanza wowe arabanza wowe ngiyewe ngaragara inyuma so nyuma yo kwisobanukirwa uwo ndiwe namenye n'uburyo nzabaho mu muryango Jesse wakoze muri famiye nziza ufite ababyeyi beza bagukunda baguha ibyo bari bashoye ariko uko wakomezaga gukura uza guhura n'ikibazo cya identity crisis kubera washaka pleasing ababyeyi bawe ukabanezeza ariko n'isi uri gukura uhura nayo nayo ugashaka kuyinezeza aho turifuza kuza kutubwiraho hanyuma uza no kumenya Yesu hanyuma na transition irakugora kubera ko ari inshuti wari waragize hanze ubonye n'inshuti nshyashya mu rusengero watubwiraho gatoya muri urwo rugendo Yesu ashimwe. Mugoroba mwiza kuri twese. Nishimiye kuba ndi hano. Mbere na mbere ndabanza nshima Imana kuko ni iby'agaciro gakomeye kuba nicaye mu bantu beza nk'abana abantu b'Imana buzuye ubumana. Ndashimira umushumba wanjye ushobora kuba unyemerera kuba nicaye hano. Ni ukuri nago I can never take it for granted. Ntatinze rero nk'uko Pasi yarabivuze. Nitwa Jessica. A proud girl of impact. Nakuze mfite ababyeyi bombi n'ubu baracyahari ababyeyi bankunda bampa ibintu byose biri basic nabyo bindi bishimisha umwana bituma ukura wumva kuri mu muryango ugukunze umuryango w'agaciro nkura mu muryango mama njyana gusenga nkiri umwana hanyuma dutuye ahantu ntari buvuge gusa tuza kwimuka mu kwimuka ibintu bisanga ibihindutseho gatoya kubijyanye no kujya gusenga ariko umubyeyi akaguma kubwira ati jya gusenga nako jya usenga uri umwana w'Imana akakwibutsa ko uri umwana w'Imana ugakura gutyo nkura nzi ko ndi umwana w'Imana nkwiye gusenga hanyuma ubwo that's my teenage years nkura bana myishizemo ko ngomba gusenga ndi umwana w'Imana ariko biri mu magambo if I may say atari kumwe babivuga gutyo nk'ababyeyi bakera bavuga atari ko mujye mukunda Imana mutinye Imana Imana nitugejeje ahanga ati kabisa Imana yaratugejeje Imana yaradukujije andi twari dutuye nkiri umwana so tugituye nkavuga ati bien tuzasenga ndakura bo mu teenager njya muri secondaire ubwo aho ngaho biratangiye ubwo ngiye muri secondaire nkumpuye n'abantu ntarinzi imico ntigeze mbonaho
ndagiye ubwo mufite umuryango mu muryango ni kwa kundi kuno murabiza amafamiye amwe namwe abantu bavuga atari ko gyusomaho shaho ntacyo musomyeho nta kibazo aba numwana ntacyo ubwo nyine nkura mbwa ta ko ntacyo mu rugo nubundi bajya badusomya nta kibazo njya muri secondaire ariko still mbitse ya Micho umubyeyi yadutoje uko umukobwa mu munyarwanda kazi ukunda imana uzi ko imana iriho hari babandi nyine bon hanyuma ubwo tujya muri secondaire ntangira kuba ariho habayemo identity crisis ababyeyi bakura bazi ko nako bankuruza bambwira ugomba kuba umukobwa utsinda mu ishuri umukobwa ukunda kuba mu gikoni igivuga ugimenye ari kumukozi n'abari guteka uzi guteka amazi ndabwa cyane ama nkatahira amazi ubwo nkavuga ati papa wanje mama wanje are expecting ko ngomba kuba meze gutya donc umwana n'umubyeyi urashaka umwana wawe gusucceeding hanze hanyuma najya hanze nkahura n'ibitandukanye n'ibyo mu rugo bambwira nkahura n'abana basohoka abana ubwo batangiye kunywa ibyo byabwenge n'inzoga bakiri bato kandi where you're a teenager you will try your best to make friends urumva urashaka kugira inshuti nutaha no mu rugo wiratishe kuri mubyara wawe cyangwa umuvandimwe ati burya mfite inshuti zitari wowe ahubwo atoke good izo nshuti zikakuluringa niba na zikagukurura aho ngaho bari ukumva ko fine inshuti zanjye kugira ngo nzibike ndagomba kugendera mu murongo barimo kandi fite no gushimisha ababyeyi banjye ntago nzajya kubwira umubyeyi ngo nabonye inshuti imbwira bino na bino rero nago ndi bwumve ibyawe kandi I don't want to be uncool ngo nje mu bashuti mvuge ngo mama na papa nyine barambiye ngo kwiye kubukora gutya nkomeza gutyo ndwana no ku satisfying both sides nita kuri njyewe ngo ndashaka kumenya Jessica urashaka gukura urinde urashaka gukura uri iki who do you want to represent ese Jessica ninde Jessica yabaga ari mu rugo ubwo Jessica ni wa mukobwa kabisa mama Jessica mwiza wubaha ujya wakira abashitsi ariko Jessica wo hanze azi kubyina muri club kabisa bakagukata muziki nakundaga umuziki nkasohoka kabisa tukabyina ngeraho zanshuti zinjyana mu nzoga ndashima imana kaho ngaho imana yahanguye inshuti zinjyana mu nzoga ariko nkajya mvuga ngo good at the end of the day you're having temporary fun wageramo hagati ukavuga atari ko se aho ngaho nka Jessica wowe uri gukora nkande ese iri joro ryari ryo gushimisha abashuti uraza gutaha ubeshya ababyeyi ngo wagiye muri study group ari handu itugwa mu cyaha uri kubeshya umubyeyi wawe wavuze ngo wagiye kwiga kumbe wagiye muri ibindi bitabitemewe hanyuma wagera mu rugo ubwo ukaba wari wowe ushimisha ababyeyi bawe urabyuka ubaganirize Jessica kabisa ngakunda kujya ngo mu ma programs akunda kwiga nta kibazo imana impubwenge bwo mu ishuri yoka gire neza ndavuga toke ababyeyi bakajya bavuga ngo uriya mukobwa mukobwa wacariga azi n'indimi ajya akunda na programs ubwo nyine ukaba ufite utwo tuntu duto tutuma ababyeyi bakuvugira ariko haba ari umushuti wawe ariko ukuvuga umushuti wawe ari aho ngaho cyangwa nk'umuvandimwe akakureba atari kubwo ni wowe uvugwa ubwo ni njyewe hanyuma haza kubaho mba drained mu gushaka gusatisfying both sides nanjye ubwanjye ndi gushaka kwiga ndi gushaka kwimenyekanisha ku isi ese ndi introducing nkande ndavuga ngo ndi Jessica wo mu rugo wa wundi bazi umukobwa mwiza cyangwa I like to have fun I like to dance kavuga hanze aha bazamenya nkande aho ngaho bitangira kugongana najya njya muri mu ma clubs mu nzoga nkicira urubanza nkavuga ikiza buriya cyakina umubyeyi yambwiye umwana akwiye gusenga umwana akwiye kuba ari umwana w'Imana ngatse abana b'Imana ko ntigeze numva izi story babyina barara mu tubyiniro kandi mama wanjye akaba taramfasha kuko nganyicire hano what am I doing ariko se nimbireka
Do I want to be alone in this world with no friend? Nkibaza cyane nkavuga ati Lord, aho ngo sinari nakamenye no gusenga noneho bigeraho fast forward ibintu bibaye byinshi njya muri isolation atari isolation imana injyanyemo. It was forcefully I isolated myself forcefully kubera ko isi yabaye nkindemereye nkajya vuga mana kuki mpora mbabaye kuki one this time ndishimye undi muntu tumushuti wangeje kundeba numva I don't want to talk to you nkavuga this is not normal ntago ari ibintu bisanzwe ubwo isolation nyijyamo mvamo kabisa bya bintu byabaye wasi abavandimwe wenda nk'abantu bo mu muryango bureberaho ukabona nabo bari muri za clubs bari muri ukavuga ati kumbe babandi ndeberaho nimba bari muri ibi kandi twa duturuka mu muryango umwe nabo bibabaho so this is how they cope bien tujyane nkabijyamo mbyinjiyemo mbyinjiramo cyane bamwe baransiga bavamo bakira gakiza ariko nguma hahandi ndi gushaka gupleasinga abantu gera ku myaka 20 hafi 20 nibaza ntaramenya Jesu ko wariwe donc nkirwana no gushaka kujya ahantu hose hanyuma bigeza aho ngaho fast forward nza kumenya Imana ngirirwa ubuntu bwinshi by the way muri icyo gihe najyaga gusenga ku cyumweru nimugorana naraye ngiye kubyina ariko nkumva ko Imana iri burewe cyacyumweru ati Imana nyine ntago njye mwibagirwa cyumweru cyose ngo kirangire najyaga gusenga kandi narasengaga siko mama yambwiye nakomeza gutyo fast forward nza kugirirwa ubuntu nza mu mavuta meza mavuta n'ukuri akurura bya bindi wari waranze kuvaho ngene najyaga mbwira Imana mana nunkiza n'ukuri nkakizwa ibintu byo kuvuga ngo urambuza kujya kwibyinira inzoga zireke nabo bashuti wenda ariko ngiye kwibyinira nibyinire numve ndishimye kuko sinari nzi ikintu cyo kubyinira mu nzu y'Imana ngo umve wishimye nari nzi ko nyine byende tuza tugasirimba abantu bagataha bavuye cyuya okay good babyinye okay ako se wa munezero guceza uzawukurahe hanyuma nza kuza hano nza kuza mu mavuta meza ntangira kugendera nicyo kintu nshaka kuvuga ndumva hari iminsi ishize babikomojeho ushake church buriya kuba mu itorero birarinda kandi itorero wubaha ntangiye kuza nago byabaye click ngo misenjya ku murongo hoya najyagayo hahandi najya kubyina nkumva umubiri wanjye ushesha urumeza biranze amahoro biranze ndatashye nkumva ndatashye kandi tellement umubyeyi ntamamagaye ntawe unyirukanye ntawumbwiye nabi nkumva biranze just okay biheraho ngaho ndavuga toke none ibindi ni ibiki sinyikunda ndashaje birarangiye nibi bavugaga nibi bavugaga ko abantu iyo bashaje ntibabyina kunga ngamavi Yesu Kristo ndavuga mana dufashe none wanga bizagenda bite ubwo ntangira kumera gutyo sinari umuntu wakuruwe n'inzoga cyane nabikoraga just kugira ngo mbe part of the group nge nakuruwe n'umuziki nyine wabaga ari umuziki hari ibyo kunywa baravuga tuga I want to be boring ngo bavuge ngo Jessica wa wundi ubwo nyine ukahita ukomeza noneho ndavuga mana okay nabibonye sinye wayimpaye kabisa ndakumva ubu ngubu nsigaye nkumva ati nsigaye numva ijwi ry'Imana ryambwiye ati mve ku nzoga atari ko nge nibyinira ubwo nkomeza kujya kubyina atari cyane ubwo nagerayo n'ukuri ntaramara n'amasegonda n'iminota 30 bikanga bikanga nkavuga se ko nitunganyije navuye mu rugo noze ndi sharp mvuga ngo ngiye kubyina bikarangira umubiri unyangiye nkavuga ati none ngiye numvaga ari umubiri nkavuga se ndarwaye na byagenze ko ntashaka kubyina nkata nyuma nza kuvuga ngo ese noneho sinzi niba nabivuga rimwe nari ahantu ntavuze nikanga pasiteri wacu w'abakobwa ndamwikanga ndavuga uriya niwe mbonye nsanga siwe ndavuga bya bintu rero ntago ari ubwoba bwo kuvuga ngo ndashaka gutaha gusa donc fite noneho nzi group like a church mbamo cyangwa se who I represent ese nkwiye kuba ndi hano umuntu ambonye nshobora kwisobanura okay ndabigendaho ku ruhande bivamo
noneho nsigarana icyo cyo kubyina kivaho nizira muri church nsigarana agabazo ko kuvuga ngo noneho mana konje muri church baba shuti bose mfite mbasize hanze nzabarekura nzabagenza gute nzabyihorera kandi mbakunze cyane twarakuranye nashaka kubasiga kandi si turi mwisimwe kandi wibuke I am still ndacyafite ka kantu ko kuba people pleaser ndabisenga mbira imana ati mana rero fasha kino kintu kuko it's very draining kuko pleasinga abantu nanjye ubwanjye ntabanje kwitekerezaho nabanje kumenya Jessica urashaka iki urashaka kugera he what do you want right now nza kuvuga ndavuga mana nagiriwe let's say nabwitikise ubuntu guko muri your group iyo habaga nk'ikibazo you'd find ko they would come to me kunyaka advice urumva turacyari mwisi yo hanze ntaje naguhaga advice yo mwisi turimo ubwo tuje mwisi yo ngiyewe nje spiritually natiri agakiza ameze neza ndabwo none mana nibaza kongisha inama ntibizera sindi pasteri sindi bubagire za nama navugaga mbere ese ndavuga iki ndavuga iki gituma batandeka ngo bumve ko I am not fun anymore kuko nakiri agakiza ndavuga iki kitari ntago narebaga cyane kuri nje naravuga se nje nimba narabonye umutuzo wawo ndutari temporary nabonaga icyo gihe niki gituma ndi bukibakundishe bo mukuza bansanga bazi ko ngiye kubabwira ikintu nkuko byari bisanzwe n'ikindi buvuge kiri butume bo baba content no kumva ibyo mbabwiye ariko none bakumva bakunza imana ndavuga mana aho ngaho none ndagukeneye kukura bizi nanjye ndacyari umwana muri ibi ngibi sindi bumenye icyo mbabwira ngeraho biba ngo ndacyari muri adrenaline naraje nkibona ba girls impact sisterhood nkavuga ndajya kuva kuri bariya ngiye kuri aba ngaba ninzaza ni postingira aba babandi bacyaratoga tete twarakubonye sha imana muvuga mwakurikije tumu uri inshuti zawe ukajya kuri abo ngabo muri church ndavuga iyo ntago ari image nshaka gutanga hanze ngeraho nabyo biba draining nza gusenga Imana imbwira ko ndi kwihakazi katarakanje. Ndavuga ese uri gushaka kubazana wowe ninde wakoze ku buryo wubuza? Ese ninde wakoze ibyo byose ku buryo wowe uba ukururwa ukaza? Ndashaka ndavuga ati wowe hari hababagaho bakaboneka nk'abavandimwe nababandi nabonaga kera bagenderaho baza kwakira agakiza ndababona ko kukakira ari byiza ndavuga wenda they played a part ariko ngiye iyo part ndi gushaka guplaying ninde way playing mu buzima bwanjye etari imana ndavuga so this is not mine ngiye kwiyakazi ko kubasengera akoko ndagashoboye aho bigeze maze gukura ndumva kabisa kubasengera ndaza kubasengera nza muri church gutyo ndabohoka numva nangiye gukunda ba sisters numva nangiye gukunda imana ndavuga rero mana urabizi ko nibandekura it's going to hurt so much kuko urumva you are tied abakobwa muri zikuntu tujya hari ukuntu tujya dukururana nibakurekura uravuga ati noneho baranyanze I'm alone nubwo nzi ko mfite imana ariko still ubukeneye abantu you need your support system sisterhood ubwumviye sisterhood yo muri church narayumvaga ariko ntarabasha kwisangamo kuko I had a circle nari nzingiyeho navuze taba nibo ba mbere day one hanyuma ubwo nza gusenga ndasenga mbira imana itaza inyize gufata ibintu byose too personal kuko muri growth you'll be forced to let go of those ties. So, ngira imana impe ubushobozi, impe imbaraga, inkize that pain of letting go of what you were so tied to. Ubwo byo ngibyo ndasenga imana, imana ingirira neza n'ukuri inshira mu ka isolation noneho. Isolation ujya bavuga. Ndavuga ati mana niba uvuga barantaye none nabo muri chat barantaye ndasigaye njye nyine noneho imana iza kumbwira
kugira ngo ujye hano hanze ujye kubana n'abantu icya mbere cy'urukundo waruzi hano hanze ntago ari rwo rukundo uzazana hanga. I want to teach you how to love being godly. So wenda twebwe hano dushaka kubikomera amashyi ko tubisobanukiwe nge numvaga Imana hari ukuntu ikungenza kutari ko ndagata ko mwana ntunyigishe nyine mu buryo bubi nyigisha ume neza nk'umwana kameme ntunkabirize hanyuma ubwo biba ndiga nza muri isolation mvamo nkunza Imana mvamo numva ntakeneye babandi mvamo numva ko kuba mfite Imana byonyine it's enough. Ubwo muri icyo gihe cyose ubwo ndangije secondaire ndakomeza ntangira none kuba umuntu w'umuryango kureba muri umuna wanjye barumuna banjye kuba involved mu buzima bwabo to be that not boring sibling we boring we fun kandi ubigishe no ku amahame y'Imana kubusenga you can be umukristo kabisa ukaburi fun bakajya bareba Jessica yinjaho gati okay the fun let the fun begin ariko atari kuvuga ngo uri gutukisha izina ry'Imana bese nicyo kintu nasengeraga nabwe Imana ni nkizwa koko don't make me lose my touch me I don't want to be boring like these people I see outside navuga ati Lord please teach me make let me be me ariko portraying nerekana image yawe ndakomeza ndasenga mba present mu gurumva dutangira gukonekta twagira ubuntu nk'abavandimwe were close ubu ngubu tubona Imana ikora tugatangira gusenga nk'umuryango nangira kubona ababyeyi banjye basubiye mu mana basubiye gusenga ndavuga aho niyo ya health ndi kubona kuko nta kibi kiri kwinjira mu buzima bwanjye kandi our family is healthy muri Kristo kandi nangira kubona ko iyo utangiye buriya if you surrender to God niyo wealth iraza kuko yaje tutakambabwire nuko isi nasenze bikabije nje nihaye naravuze Imana ngiye kugukorera n'ukuri pe n'utwo dutoya n'utwo bigenda gute Imana iragenda ikora ibintu ndavuga toke bon levels nyine hari ibintu ntago twa comparing ibintu rimwe na rimwe Imana iradukuza nk'umuryango Imana irankuza personally nza kubona ukuntu bantu beza ninjira muri aya mavuta tuvuga ibintu tuvuga ibindi salaire nari mfite si yo mfite ubu ngubu naho narindi siho ndi ubu ngubu yaba mu buryo bw'ibitekerezo yaba spiritually itindi nuko buriya abana well aba teenagers cyangwa youth icyo numva nababwira ni don't fear ko hari ibintu you'll let go of nubwo uzi ko wabifashe cyane kiri umwana it can be painful it can be uncomfortable ukumva hari giye tuba in our comfort zone ukumva that babo ntushaka kwivamo ariko biba byiza iyo kandi agiye hanze ukumva uburyo no hanze Yesu agukundirayo ukumva n'uburyo no hanze Yesu azagukurizayo ukumva uko isi irakuryoheye ariko ikuryohera uri mu Imana biratandukanye cyane the temporary fun and the permanent love uzabona uri mu Mana kubera ko uzabona akazi keza uzambara high heels uzimakia abantu bajye bakunyavuga ati e kabisa ariko still uzi kufite uyaga the light we're called to be the light of this earth nuba ni shining iza shiningira no babandi bo mwisi bare bavuga ati ase kumbe wa wundi twari kumwe nuko siga yusa kandi ukundi Imana ke bon so don't think kuba hanze apotwe ni ugitubwira ati balance nubwo ngo isi musohoke mujye kivuno amwinyaraga coffee uri kuri ka bible study eh sibyo umuntu naza twumvishe ubuhamya bw'abantu ntari buvuge basanganye kuri hano haruguru barabwi nyine naza no kukwegera nyine wawo ndi tumaze imitsi twiga uzamukubita ka verse kamukubita akavuga umva kumba ari wicaye hano ari byo uri kwiga utari kuvuga ngo uri kureba ngo ushobora kuba uri kwiga uburyo business yawe ugiye kwizamura uri kwiga ka verse atari kuvuga ngo uri kureba ngo moving I'm so sorry do not offend anyone gusa it's so nice kumva ko
you're blending muri isi ariko uko bakureba biratandukanye baravuga uriya muntu nubwo mumubona aratandukanye n'uriya wicaye hare buri uriya afite imana uvuga narasenze muri iminsi mbira imana ati imana isengesho ryanjye nuko mbere yuko ngewe ngaragara as a good person, a good girl, a good Christian, a good daughter of God, hazagaragare Kristo uri muri ngewe. Hazagaragare ama opportunities azaza ntazaze kuko nzi icyongereza, ntazaze kuko ndo umukobwa w'inzobe, ntazaze kuko ari just ibintu by'isi gusa. I want ngira imana ndabinga ndumva ndagucokoza. Ngirimana ndabinga ndumva nagucokoza nkakubwira ariko ntakuntu ibintu byanjye twabigira spiritual cyane bikaba bisa nkaho yego buriya hari je nge nanga personally nanga talo nanga kugera muri talo ariko hari je nge amaguruka nkabwira imana ngiye kwambara heels nkakubite kavuge hanyuma as I walk, I know ko nininjira muri office, nininjira muri church, sinjye uri bubanze, nifungura urugi gutya arabanza wowe. Arabanza wowe, ngewe ngaragara inyuma. So, nyuma yo kwisobanukirwa uwo ndiwe, namenye n'uburyo nzabaho mu muryango. Ntago tuzagira a healthy and a wealthy family, abana bari so drained. Abana twebwe tutabasha kuku. Gusupporting ababyeyi tutabasha to kuba there ngo tuzane the godly flavors mu muryango wacu so ndumva ari icyo ngicyo navuga no kuri so far aho ndi ndashimira mama this is the true impact your girls impact babonye muri iyi minsi turimo turashima Imana ku bwa turnaround yakoze mu buzima bwawe kandi iri kuzana na benshi ariko nange ngo apostle mu binyemereye nk'abandi ba jeune barimo barwana n'ikibazo cya identity crisis ndetse nk'ibyo Jesse yahuye nabyo mu gihe bashaka kuza mu itorero bakaba bari gukururana n'isi yo hanze n'izo nshuti kandi baje muri community nshyashya ni gute mwa banko haja cyangwa inama mwabagira na ndikwanga gutwara umwanya munini ku bandi bari inyuma ariko Jesse urakoze cyane thank you so much I'm so proud to be called your pastor no mugisha kugira umwana w'umukobwa nk'uyu nguyu no mugisha kandi girls impact iraduhinyoza umunsi ku munsi no mugisha ukomeye cyane iteka hano tukunze kuvuga ngo jyugwa ujye imbere ntugwe ujye inyuma kuko twese ntabwo twatangiye tumeze gutya personal igihe mfite ubuhamya nk'ubwa bushaka kugirana n'ubwa Jesse ndumva mubuzi ariko uyu munsi ni ndo wabimenya ko twese twari kuba abantu bari rooted bashoye imizi muri Kristo no mu nzu y'Imana ariko ni process ni buhoro buhoro nta ukwizera kuzanwa no kumva umuntu arumva bikamujyamo ni nk'umuntu wamaze gutwita hari ikintu kiba cyamaze kwinjira ibyo wamaze gutwita biba byamaze guhindura muri wowe imbere hasigara noneho za effects zigenda ziza ariko si ntibigenda bimera kimwe uko amezi agenda yiyongera niki n'urugendo rw'agakiza turatangira ariko nanone umuntu agasigara afite ikimukurura aho umuntu yabaye ibazi ukijijwe ku myaka 20 aho wabaye imyaka 20 ishize hagufiteho ububasha hagufiteho imbaraga biba ni rugamba ni battlefield ariko noneho iyo umuntu atangiye gukurugwa n'ahandi hanze hari abagenda bagatwarwa pe niyo mpamvu nsaba ahubwo cyane cyane itorero gye numva devoir nayiha abo mu itorero ntabwo nayiha cyane babandi binjira kuko ndivuga twe dukizwa habaga ziriya ntuza za quatre lois spirituelles abantu bakaba affermi bakakubwira ibyo ugiye guhura nabyo ariko muri iki gihe abantu baza muri church kwa ko harimo like growing ministries no gukura nitugira umwanya peut-être wo kuganiriza abantu ariko Imana ishimwe kubwa mwuka wera tuko turigisha bakumvira muri rusange umwuka wera akabafasha ariko mu byukuri iyo winjiye mu itorero babantu bitorero bagomba kugura urukundo rufatitse apana byo kuvuga ngo Imana izironkera niki dukeneye abantu badukunda
hari igihe uza mu itorero itorero ni nka garage ugasanga abandi nabo bakibari kugwana n'imodoka ziri kugenda ziba repare ugasanga nabo usanze mu itorero nabo bari baracyarwana baracyahura na bya bintu byo guhura nabyo ariko ikintu yavuze no kuba mu itorero kugira church kugira umuntu kugira cover kugira umushumba kugira aba sisters aba brothers ukagira ahantu barizwa bashobora kugufasha bari macuwa biravuga ngo mugira instructors benshi ariko umubyeyi wo mu mwuka numwe cyo ndashaka kukivuga ku bajene cyane spiritual covering twe yaradufashije hari ahantu twashaka gusubirayo ariko tukagira ababyeyi bo mu mwuka badufasha n'ukuri simbizi ariko na Yesu yabaye mu muryango Yesu ntabwo yavutse ngo yatajya muri ministry ngo agende atembere gutyo kuko hari bishora kumukurura yegerewe n'ababyeyi imyaka myinshi ibaze tumubona kuri 12 ans sibyo aravutse tumonye kuri 12 ans ajyana n'ababyeyi be mu minsi mikuru nyuma ya 12 ans haranongera kubona Yesu ntabwo bishoboka ongera kumubona kuri 30 ans nivuga ngo yakuriye muri mu muryango akurira ahantu gukizwa ni ikintu kimwe ariko kugira community kugira ahantu umuntu ari hamufasha ukicomeka neza n'ukuri bitumunesha aha handi bitumunesha ndumva ariko navuga oza cyane apostle kiki kiki nawe yavukiye mu muryango w'abatambyi afite abavandimwe aho neza barakura ariko kiki uko wakomezaga gukura prioritiza kwiteza imbere hakiki shake kashi ubukobwa ukomeye nyine muri Kigali no mu Rwanda no mu isi yose hanyuma wenda ibyo gushaka cyakuba ku rugo ntiwabigira priority n'umutware muri kumwe mwabangiye kinini muri abajama ubona nyine ari umujama murimo watubwira gatoya kuri iyo jane Yesu ashimwe murakoze pasi mbere na mbere ndashimira Imana yampaye uburyo bwo kugera hano ndashimira n'umushumba wanjye n'iby'agaciro kanini kubona ashobora kutwizera akaduha platform yo kugira icyo dusangiza abandi Imana ibahe umugisha poso okay nk'uko wabivuze nitwa Kiki umugwaneza ndu mama ufite umwana umwe n'umugabo w'ishuti yanjye cyane muhire ndashimira Imana kuri ibyo ngibyo navukiye mu muryango w'abakristo papa wanjye ari umupasiteri umuryango urimo abana benshi tuvukana n'abandi tutavukana ariko tubana twabagaho ibitanda byacu byabaga nk'ibyo muri interne hasi hejuru ariko dukura badutoza gukunda Imana ndetse no gukora ndabyibuka neza cyane mu rugo habaga n'uwaga ashinzwe koza amasahani yabaga afite umushahara we baraduhembaga kugira ngo hatazabaho ibintu byo kuvuga batwigishe nyine gutunga amafaranga no kubona icyo kuyakoresha tukira abana njye nakoraga rero imirimo y'ingufu nahembwa menshi gasanga nahembwe menshi abo tuvukana nkabaguriza kandi nabo bahembwe ubwo rero muri ibyo ngibyo ndabyibuka papa atubwiraga nijoro kwa kundi nyine nkamwe mwese abantu bavukiye umuryango ukijijwe twarasengaga amasaha yo gusenga tumaze kurya ntabyo kurwara nta niki uraza usenge turabimenyera twumva ari bwo buzima ariko papa yarangiza gusenga akatwigisha ngo tujye dukora ngo ntagashaka ko tuzaba abakristo ngo baza ngo ndashima Imana ko yankijije ngo none ngo dupfukame ngo mumere Imana icyubahiro ngo munterera rero yayimurambararo oya katubwira ati ujye usenga ariko unazane icyo gushimisha Imana uzane ituro kandi ukumva ko ituro utarisaba ugasanga uri wagize ibyifuzo byashubijwe ariko uri no kubanga nzatanga iki ubwo rero ibyo byose twakuze ushaka gukora none ndabyibuka iyo twaga tugeze muri 4th secondaire muri vacances twese twandikaga umushinga wabaga ufite umushinga uzira guteza imbere ku buryo wirihira muri university wabaga urimo wa gatanu ndibuka neza nkagira stress nzakora iki nzakora iki ukibaza umushinga warawandikaga neza umubyeyi akagenda akakubwira ati ngusabye amafaranga muri banki ngo uyu mushinga wawe uzajya wishyuraye
inshingano kazitangira ubwo rero ngiye we ntirangiza nange nazanye umushinga wanje mushinga uremerwa amafaranga araboneka ntangira gukora ariko ugakora uziko icyo gihe ndibuka nakoraga mu nzu za papa wanjye twabaga utari mu butare mu mujyi ariko icyo gihe nagiye gukorera ibutare mu mujyi itariki yo kwishyura renti yagera ntarishyura ndi mu cyumba ndi kwitegura nkasanga ingufuri bafungiranye oye yafunze iduka ryiye kuko ntishyuye urumva rero tubaho gutyo ngo ngubwo ibyo turakomeza icya 10 aho twasengeraga wiwatangaga icya 10 barakwandikaga mwika iwajyaga muri nyine muri finance bakavuga ati nzanye iki nahembwa yanga iki cya 10 akandika rero urumva no papa wo mu pasteli azi kukora akajya ku verify agasanga nago mu gitabo wanditse ese wa mwana we urashaka kuzanza ni muvumbo nk'abana ba Eli akatwigisha kuba umurinzi wa mugenzi wawe ngo rero nihuse mushinga wanjye nkimara kukora nkirangiza kwiga hageze igihe mbona none ndavuga nkunze gukora cyane mbabize cyane mu gukora mbona none ko amasomo ngiye kurangiriza aho ngaho ndavuga ati bintabyo ntigura kujya kwiga njya kwiga hanze ariko ngenda ababyeyi batabyishimye bavuga ati wari umaze gutangira kugira amafaranga wari umaze gutera imbere none uragiye ndavuga ntacyo nsiza ibyo ngibyo business irakomeza irakora ubwo umukozi yampagaye ayafatagaye nanjye akanyweza duke duke biramfasha ndiga neza natahaga nka kabiri mu mwaka nta kize nagize ku ishuri ariko kora kwa kundi ukunda gukora abo twiganye barabizi neza ko najyaga ncuruza ibishyimbo n'amata ntimubizi narabacuruzaga bakaza rwose umva akakomeza ncuruza ndasenga meze neza na sauce tomate umukiriya wanjye aranyibukije umukiriya wanjye aranyibukije ubwo ngubwo murumva nagiye hanze tuvukana turabana benshi ariko abakobwa ni batatu umukuru yari yarashatse akiri mutoya undi unkurikira ngiye ndimo hagati twarutanagaho nk'umwaka umwe ngiye kumva numva arambwiye ati kiki ngiye gukora ubukwe koko numva ndavuga se umuntu akora ubukwe akiri umwana gute adashatse amafaranga nawe yarakoraga twese urumva ko twese twigaga dukora n'ubu ngubu n'abato kuri twebwe barakiga bakora ariko ndabishyuhira ndaza mu Rwanda ndamwambarira numva ni muto kuri njyewe ariko njye nta kintu bimbwiye ndishinye habaye ubukwe kumva abanyarwanda sosiyete bazi ngo kabaye bari kuryana inzara ati ati wa mukobwa ari mu bukwe bwa murumuna we njyewe nari nishimye ubyishimo udashobora kumva nsubiye ku ishuri natwise nabyaye nkishima nkaza n'amakado y'abana arabyarabyaye kubise n'umwana wa gatatu ubwo nanjye nanjye ndaho ubwo hanze habari kubara imyaka yanjye nge sinzi ngo bimeze bite ngendi kubara amafaranga ndi mu mishinga noneho ndibuka igihe kimwe umubyeyi wanjye yararwaza kwivuza mu Buhinde niho nigaga ngirana umwanya nawe ndamurwaza mwiteteshaho mubwira nimushinga wone ufite ati uri tayari ndi tayari ndamubwira papa ndashaka kuzajya kurangura numvaga nshaka kwagura business ndashaka kujya mu Bushinwa urahazi nzamenya ndibuka ko tukirangiza nanga kwibwira aho tuvukana ndavuga nti batazavuga akantwara amafaranga nari namusabye ibanga ndibika ku mutima turangije examen mese nta hantu nategereje kureba mwibaze icyo gihe narangirije no kuba bize diplome zange zaje uyu munsi nyuma y'iyo myaka yose ntabwo nazikurikiranye nari nzi ko ziri safe ariko zaje mu ihema urumva aho umuntu agereye muri aya mavuta uravuga ati senge niho nicaye nkabona umwanya sinarize none n'umugabo wanjye ajya n'umugabo wanjye yarambazaga nkasanga nta diplome mfite ariko ubu namubwiye ntuzasanga cadre irimo master's degree ubwo ngubwo rero nihuse naje nirukanka cyane nari nanze kugira umuntu menera iryo banga anti atazagira uvuga numvaga nyine kujya mu Bushinwa ari ibintu bya hatari nuko sinatekerezaga ngo gukora ubukwe
gusa njye nkaba nishyize mu mutwe wanjye nari nzi ngo ningere I Kigali abasore bazaba ari nk'icumi ari benshi cyane uzi kugira stress y'umuntu mudafanye gahunda nkavuga nzaba mbaretse mbanze nshaka amafaranga ariko nkumva barahari ngo naraje naraje ndagenda koko nsanga urumva papa yarakirwa yari mu rugo wenyine na twavuganye na gati bya bintu nsanga yarabivunjishije ubwo ngubwo ndagenda ndagenda ndarangura ameze neza urumva rero muri societe y'abanyarwanda hari ukuntu bibwira ngo umuntu ngo muri umuntu wayo yashatse mbere yiwe bakumva ko iyo inkacitse amabere naho nanjye nkagira ikibazo cy'uko famiye yanjye yose bashatse ari bato guturuka kuri mama kugeza n'ubu tuvukana imyaka yanjye nari ifite icyo gihe bose bayigize bararangije kubyara abana bagomba kubyara ariko njye ngumva nta kintu na kimwe bimbwiye cyane ko groupe nari mfite y'abantu twiganaga twese twari singo ntabwo nibukaga aba mama basigaye mu Rwanda noneho ngize imana nkoze iyo business imana impera mu mugisha mererwa neza nigurira imodoka mera neza rwose byanjye nkijyana muri vacances nkikunda gutyo noneho ngira inshuti nyinshi z'abasore noneho abasore bari kuzavamo wenda nk'umugabo wanjye bahinduka abasaza wanjye nkajya numva abantu turavukana tugasohokana na traveling nkabazana amakado ariko nta kindi kintu ntekereza urumva ngiye nta kibazo nari mfite mu mutima wanjye kumbi hanze hari pressure hari icyumba cy'amasengesho kiri kunsengera hari abari kundangira ese abandi bari mu kazi njye ndi busy bari mu kazi cyo kuvuga sashaka ryaragira gutijuje gutyo ngiyewe nta kintu kimwe ntekereza noneho ndabyibuka ko uwo nguwo tubana umugabo wanjye yari umwe muri abo bajamo banjye rimwe hari imyaka nari naravuze ngo iyi myaka ni inyigeze naravuze ngo ningera 30 ans nta n'isoni zo kubivuga ningira imyaka 30 nzimuka mve mu rugo kwa sista wanjye niho nabaga ngende njye kwibana urumva uribaza kuba kwa grand sœur wawe urumva iwacu ni mu ntara twabaga ku musista wacu yaparitse imodoka waparitse sista wundi yaparitse ugasanga mu gipangu cyabo uyu nkabereye ubukwe twese turakora twahaparitse gutyo ariko kumva nta kibazo umuryango mwiza udukunda tumeze neza ariko ngiye nari narapanze nkajya ahora mbibabwira tariki iragera ndayuzuza mbwira uwo mugabo wanjye rero tubana nawe nzashakira inzu umuntu w'umushuti wanjye aragenda arayishakira kuko n'ubundi twari duturanye kwa sista wanjye nabwo anshakira iyi hafi yawe yiwe gutyo ubuzima burakomeza rwose nta kibazo noneho rimwe aza kumbwira ati se kiki uzashaka ryari ndamubwira ati se shaho nzashaka ariko nsubira inyuma gato nubwo ko cya gihe twaje tuvuga n'abandi bana ati abasore baza baturwanira twiha imyaka ibiri yo kuruhuka no kugura amafaranga tuzahitamo ntibaje nta n'uwo turwaniye kandi abo twari twifitiye twarabasezereye ngo tugiye kuruhuka noneho imana ikaduhereza akantu kaguhuza ariko urumva iminsi iri kugenda hahandi nawe umaze gute ubwo ngeze aho ndagiye kwibana ndabishimira imana niho hatumye nitekerezaho numva ko ntari umwana kuko icyo gihe nkiba muri urwo rugo numvaga ndi umwana ibyo bahaye umwana wabo w'imfura kandi ufite nk'imyaka icumi numva ni ibyanjye baravugaga ati abana barajya gukora iki nkabari njye mwana uhaguruka umubofure wanjye ya traveling yatangira gutanga amakado y'abana nabona ntayanjye azamuye ntabwo ari ibyo kwigirisha nkababara nkibaze se umuntu afite abana azaniye abandi yaransize ariko njye ngiye kwibana agahuka avuye ku maso ndavuga imyaka yagiye hahandi noneho uribona abashinzwe umutekano baza gukomanga ibishingwe umuriro washize uri guhemba abakozi responsabilite zibaye kuba nyinshi bikanagucanga nyine ari amadesiziyo ugomba gufata n'umuntu wakugira inama wananiwe
cyangwa se ukeneye no kuganira urumva ukuntu ugana nabo bajama bikagarukiraho ariko kumva hari akantu kandi noneho ko ku mutima ukeneye eh ntangira no kubitekereza nange ndabisengera nange ntangira kugira pressure mu mutima wanje ako nkanga nkavuga mana sinshaka urugo rubi nkare ubuzima ndimo muri cyo gihe ndi umukobwa nkabona ni bwiza cyane cyane nkabona horamo ibintu bibiri haramo umugabo n'umwana nkavuga rero mana aho kugira ngo nzagende mu rugo mpure n'ibibi nigumire muri ubu buzima nta kintu ubuntwaye ntangira nyine kumva nta kibazo ariko urumva niyo uvukiye umuryango usenga hari ukuntu ugira n'amakuru kumva uzashaka ukaba ubizi neza kuzagira urugo rwiza ariko usukumva ngo ni ryari aho rero nageze icyo kubisengera nanjye nkabirakarira kandi none niri gusenga hari igihura n'amajwi yenda nicyo nabwira n'abandi amajwi atandukanye hari ubizanamo impuhwe akakubwira ngo Imana ingiki kandi ni impuhwe akugiriye cyangwa afite deal afite kadire yapanze yenda n'undi muntu agashaka kukubwira ati n'uyu kandi akavuga ngo ni Imana yavuze uribaza ibyo bintu kumva ngo Imana yavuze ukumva se Imana iri kuvuga ibintu 50 bitandukanye ku muntu umwe ni iyi ari cyo nabone no kubwira aba jeune abakobwa kugira spiritual cover ukagira umupasteri wawe kandi nawe uzi neza ko akorera Imana uzi ko ayo mavuta muriho ari amavuta y'Imana kuko harababyuka bagafungura izo sengero cyangwa yagira Imana yarota ikintu kikaba agahita avuga ngo ndi umuhanuzi agashinga itorero ugasanga umupasteri wawe araje nakubwiye rekwa bitari ryo ritari ryo kandi akakubwira ati nabyiboneye none agashaka none ko ubushyiramo n'igitugu nuko ba rero careful ubwo rero njyewe nagize umugisha Imana iragendira nkunda amajwi yabaye menshi pe menshi cyane ariko ngirirwa umugisha wo kubirakariramo ndibuka nsenga isengesho ngira Imana ati Imana ibintu bampanuriye mfashe mbyibagirwe singira icyo na kimwe nzongera kwibuka kandi guhera ubu undinde undi muntu wongera kumpanurira igikurikiyeho ndabyibuka hari kuri bonane ya 2019 cyangwa 2018 yes 2018 haha ndabandi nasenze ntanahumirije ndi kuvuga ukundi kuvuga nyibwira ibintu nkeneye ndavuga ati kandi umuze n'umuntu wanjye nzi ko hari nkanuye apostle umuze n'umuntu wanjye nzi ko hari kandi babasore bose uko bangana bari 10 babashuti banjye bafite size zimwe babana beza ndavuga nti nk'abanyuramo nk'abanyuramo se umuntu azabana na musaza we ariko ndongera ndabira account ntago mvukana namwe mwabasore mwe ndahumuka mva muri ya comfort zone ndavuga nti ntago mvukana nabo mana uzarebe wumpamo ariko kumufite isoni uwo ngo wuye iyo sengesho wadisengaga babanje gukebaguza ko nabona uri kukumva Imana rero Imana ifite ikintu icisha ku bintu bya Imana irankundira ikintu yankore cyambere bwa buhanuzi bwose narabwibagiwe uko niko kuri niyo hageze nk'igisohoro ubu shaka kubyibuka cyangwa undi muntu akabimbwira urumva uruhari n'igihe usanga abantu badafite bashobora no kuganura bakanabivuga gatuma hari umuntu kubikira ibanga nyine akajya kwibutsa ati kibara kikubwiye noneho Imana iragenda irabikora koko njya mu mana nkomeza n'akazi kanjye none hari ukuntu ndumva ari cyo nabasha no kubwira n'abakobwa ushaka kumva wagejeje imyaka 30, 31, 32 ngende ubucyo gihe narashatse mfite nka 32 na 40 yose hirya no hino uzi umuntu akaguhagarika umeze neza ngo ino nkubwire akagiye kugusohokana nk'ahantu heza ukishima akakubwira ngo icyo nagushakiraga yewe wese wabaye iki gute muri umuntu wabyaye kangahe bane pressure kugeza ahantu na my sister uwo nguwo bimubabaza akajya ahora asaba nk'imbabazi akangira ngo kikingi iyo mbimenya ntabwo nari kugusiga unsiga hehe ngiye urumva abantu bakagenda ariko ndavuga man I don't care kuri ibyo ngibyo bari kuvuga aho kugira ngo nihute nzagire ukumva undi muntu akugiriye impuhwe ntabwo ugomba gutegereza ngo ababogari twabamazemo nagiye mbabwira ngo ababogari barahari yes.
abagabo b'abana beza barahari bubaha imana bazi gutanga care bamva ba 0 kilometre barahari noneho icyo gihe umuntu akabikubwira gusa eh umuntu ngo akubwira ngo yabamaze ukabona kuhaya abasigaye akabakwereka ariko mana nkagenda nkavuga ati ntabo nshaka acitsa poso aro yigeze kuta kundangira nge no kundangira yaga byoroshye aho nakoraga hagariho nimeho zangiye umuntu akabanza kumabagara ambwira ko ari umukiriya tugahana umwanya tukicira ahantu tukamarana nk'iminsi ngahe tukiri kuri dire kumbe no waje gutereta noneho ukamureba ariko uzamukubwira nk'ikintu kavuga no kumuhakanira kumva gusugiza imwe ukagenda ukabwira imana ukajya wireba ati koko ariko ibyo byose biba bishaka ko icyo nabikuyemo ni ukugira ngo duhe agaciro ibyo dufite kandi nshishikariza umuntu wese uri kuri iyo pressure nabyihorera ibyo ko abamubwira abyihora igihe cye kizagera kandi uw'Imana iguhaye wakubikiye iyo mugeranye mu rugo biba bihwa uwo ni inkweto ari yawe ukabona niwe ari ukwiye kukwihanganira niwe ari ukwiye kugushimisha ukavuga mana we iyo mbimenya sinari kuba nararize ngo rero cyarihuse ngiye nda ayo majwi yose ndayakatira wanabimbwira Imana imihereza simbabare abantu bageze aho kwa kuntu bavuga ati okay uriya ntabwo abyitayeho uriya afite ibindi Imana ikanagufasha bakakubona ayo mafaranga yenda nta nayo ufite ariko ikaguhereza akantu gatuma mujyi wose baceceka kagataha uriya se nta kibazo ukabona bose bakugiraga twamazemo kupira kwicaje nguriza amafaranga utaranayatunga ariko kagira ati ari mu kazi ubu ngubu gutyo ariko ikintu navuga igihe kigeze birabo ugo umushuti wanjye araza akajya twaragenderaga wa mujama wanjye rwose nungu hari ikintu njya mubaza se twaragenderaga ahantu kamusiga twajya nka mu kazi najya nko mu ntara yenda twajyanye agahita ajya muri gahunda ze akamfatira hoteli akambukingira akajya muri gahunda ze nkajya muzange tugahura cyangwa twanahura aho twagiye gutyo nta kintu na kimwe kirimo akambaza ese kiki uzashaka ryari ndangira sha muhi sinzi ntago ubwo ntago mfite umuntu ariko nzashaka ariko nabonye umuntu nkunda ariko koko urukundo nicyo kimenyetso nasabye imana apana kumbwira ngo azaba ameze gutya ibyo bimenyetso narabihazi ndavuga ndashaka urukundo ruzanya kamo nkumva amaguru ntari gukora hasi angira inama arangira ati rero mwana wa mama va muri ibyo bintu agenda ngira ati agenda mpizindi ngira ati abakobwa babenga ati nyamara wareka ibyo bintu byo kwirata ugashaka ntago ari byiza ku bakobwa gutinda cyane ndavuga nti se wowe ariko nukuri nta kintu cyari kihari wowe ni ryari ngira ngo arangende nka 2025 ngira ngo ntiziranagirwa ariko atarashaka kandi tumaranye imyaka ine nukuri ntihagira uwumbaza ngo byaje kugenda gute kuko kugeza n'ubu naje mbyibaza nawe njya bimubaza byaje kugenda gute kugira ngo tubane ubwo murashaka ko ryo mvuga ukuntu byaje kwaka urumva iyo muntu muri abajama hari igihe unabwira umuntu nguriza aya mafaranga akakuguriza gutyo rimwe ampa amafaranga ngiye kujya mu Bushinwa ati nugerayo umaze kugura ibintu byawe uzambwire nkubwira ikintu ngurira ndagenda ndahaha ndabirangiza ndangije ndanisigaje ibyumweru bibiri byo gutegereza komandi zange nararangije wambwira ikintu nkugurira ati genda ngura ibikoresho byose byo mu nzu ndashaka kwimuka ndavuga nta soni ugiye kwimuka wigire umva kandi ngiye nariwanaga ariko ngumva ko bahungu ngiye nifitiye icyizere nuko ndi mu kazi kandi ndi hafi yo mu rugo barankurikirana buri kanya nkumva we nagenda yenda azajya nko mu bintu bintangira kumugira inama ndamubwira kandi no gupfusha amafaranga ubusa ufite ahantu wawisanzuye n'ababyeyi ngo ya ngo ngiye ndashaka kurongora ndavuga ati kagira inkuru ashaka kurongora ati ndashaka kurongora ngiye genda ngurira ibintu ngiye gukora ubukwe ndavuga ati nahise mbwira umushuti wanjye twe twajyanye kurangura niba ari bwumva ari yumve twari hanga intangira tuzi ko muhira agiye gukora ubukwe tujye kumugurira ibintu none ariko twageze aho babigurira ndongera ndatekereza ese kugura ibintu umukobwa wundi nahita nimajina ngiye undi mukobwa nguriye
ibintu byo mu rugo rwanjye namwandikira agati rero mpoza n'umukobwa wawe abakobwa nibo bazi guhitamo ntangire mwereke ahitemo ntazahitamo ibintu bibi mwazagira mu rugo akavuga ngo iki ati hitamo umukobwa ni wowe ariko ngira ngo arimo aranderanje mu byukuri numva ariko joking ndavuga umukobwa nige ndambira mbira ndananiwe nago naje arangira ati bigure ni wowe ati kane ni wanga ndabyuka hari mu kwa gatatu ati bigure nuza tuzakuruka mu kwa 12 ni wanga dore nari nkugiriye neza ati ubwo nzabyigi ati ni wanga ubwo nzabyigiza inyuma bitambwira umushuti wange ati rero rya ntago buriya yashatse kunguriza nuko inushye ko ashatse kunguriza ntabwo abigize tufata ayo mafaranga tuyikoreshereza ibyacu ndavuga rimara akina ariko turi kumwe n'uwo mushuti wange aza kungira twayakoresheje ariko kiki nkurikije ikintu aba muri inshuti ati nangi iyo nza kugushaka ntago nari kuzakwicaza ati nyamara ni kuri abajama kumujama ubyo twaraje nihutije ntabyo twaguse ariko nzana ibitabo byo kugira ngo azacuzinge ngeze kuri airport hano Kigali giye kumva umushuti wanjye yamanutse mbere we nge nsigara mu bintu bya Rwanda Revenue ahageze asanga ariko ngo ari ku kibuga ngo ari nindaho ahita telefone ati kabaye ati muhira ari hano afite urabyo mu byukuri baze umuntu umenyeranye izo soni sindazigira nagize isoni kudekarara birananira nkije numva nabaga muhirire mu biki ankanya ariko wawundi wayunge nkumva ari kumbeshye arahari nindawo nsanga yarora bibwiye abantu bose batigeje kuno dusuhuzanya wari ku cyo gihe dusuhuzanya muri airport uzirwa rukundo navuga ngo ruzatomagura adakora hasi numvishije ngiye kumupanda ngo muhagare ngaga urukundo ruba rurasaze kugezana n'ubu ngubu ruba ni rwinshi ruhora uyu munsi buri munsi kandi ngeze mu rugo bimbera byiza najyaga nibaza se umuntu w'inshuti yawe ngenda njya mubwira mwibaze iyo ntago navuga ngo ni fiancée kuko urumva nuko covid yaje katugira neza ikaduha amakanya ka fiancée undi ntiyari kuzamo ariko twarinze tubana nawe arabireba tutarajya kwicara ngo muri hoteli ngo twasohokanye ngo baduhaye meni ngo twagize gutereka da twari twimenyereye kugenda muri karitsiye ku tubotike tukarya ibyo turiye nta bintu by'iki reka mbabwire akantu gato umunsi umwe hari kuri Saint Valentin ndavuga nti arambwira ngo tuzasohoke ambwira ariko wa munsi bavuga ngo ejo tuzasohoke mpita numva ko kuri Saint Valentin arambwiye ijambo ngagiye mu mujyi nikozeho kuko nshatse ikanzu ndisigishe nkubise urukweto rurerure angira hotel turi buhurireho ngenda numva nishimye cyane ndavuga nti agiye kunyambika impeta yagiye kugira gutya ngenda nigize ukuntu bitari bya bujama noneho mageze mwana mugiye kwinjira habaye kuri Saint Valentin ruko na hotel agenda guhereza uturabyo bangwisa karagenda gati muhire yateguye nangira kugenda nisetsa nishinye musangaho yicaye tukicara niyo make up yose nibyo biki ahita ngira ngo shanda naniwe ngo twagiye muri sauna ngo twagiye muri sauna ariko ndihangana ndavuga ati nta kundi ntavuga ntabwo ari kureba ko nisize kuko tujya muri sauna twari babiri nta muntu kuri Saint Valentin tujya muri sauna aho abandi bose bari mu rukundo aho amare arashokaga akagenda ndi gutekereza ariko si ubwo ko we akabona ntacyo yumbwiye turugana ibisanzwe turangije tubanze kurya arikomereza ariko kajya nibaza nti siko uyu muntu yambwiye ko nkunda yambwiye ko tuzakora nta kintu na kimwe kiri kugenda nkategereza ariko birihuta ngiye kubona ku murenge waratumanitse dukoze civile ku munsi wa civile pe ndi imbere y'imana niho navuze nti ubukwe burabaye
njanye na muhire ariko nabaga ku mutima wanje natekerezaga mwibaze ku muntu muba muri abajama ugatekereza ko ari kugucokoza nkavuga kuri finala zange ati nagira ngo ndebe ikintu wigira nahoraga niko nibaza ndanamukerereza mbishaka nkajya mbaza mwirageze tu ugunyuma icyo gihe nyine kugeza ubu turishimye turakundanye neza Yari biryoshye pe abasore mudukurikiye murumva ko kuva muri friend zone bishoboka. Tugize umugoroba mwiza cyane turashima Imana tugana ku musozo pose twifuzaga kubakira. Oh my god. Mumfashe tukomera amashaba abantu. Wow. Mana couple ya muhire na keke ni nziza cyane birarenze muzajya mubareba niyo bicaranye mu rusengero ukubakubita amaso aho bari we are blessed to have them mana ibaho umugisha cyane cyane numvaga love story ntabwo nabasanzwe mu rugo nta kuntu mwese muva amashanyaraza bajemo nta kuntu mwumvise muteruwe bundi busha she Pasifika rikubwa ngo huko kinagize ikibazo ko pasi ngo Clarisse yicaye kuri. Rero murakoze cyane ndashaka gushimira audience ndashaka gushimira abantu bari online bakomeje kudukurikirana nshimira namwe twicaranye hano nshimira n'aba bashitsi n'ukuri abantu twabanye kuri ipano. Uzi umuntu gutanga ubuzima bwe ariko uyu munsi uri so special ndazi ko abaje n'ahantu bari abantu bari mu nzira yo kurwubaka bose wumvise couple ya pastor Numa na pastor Jackie ukumva Joyce we yatubwiye rwose yatubwiye amagambo akomeye umuntu wabaye mu rusengero ariko wumvise ibya Jesse ukumva ibya Kiki I think it's a package so thank you so much murakoze cyane mana nziza turagushimiye ko wabanye natwe turagushimiye kuri imiryango myiza imiryango mana yatanze ibyabo bakabitanga n'umutima ukunze kugira ngo isi ikomeze ihembuke turagushimiye mwami no kuri ni byinshi twize ariko turakwinginze kugira ngo ibitwize bigire umumaro muri twe bigire umumaro no mu bandi benshi tutashobora no gukeka urakoze kuri byose urakoze kubwira ijoro ry'umugisha dusengeye abantu bose bari online mwami ntabwo twakwirengagiza ko hari imiryango ibabaye hari abantu bafite ibibazo mu ngo hari abantu bafite ibibazo mu bavukanyi hari abantu bafite ibibazo bafite abo bavukana batakivugana ari umwanzi wabaciyemo gusa iyo miryango yose mwami turayikweretse turakwinginze kugira ngo muri uyu mugore mwihema mugabo mu marembo ongera uyigarukeho mwami ongera uyisane kandi kirushijeho mwami bakumenye kuko twarakumenye umucyo uratuvira tugubwa neza turagushimiye muri byose turagushimiye kubw'amahoro turagushimiye kubw'ubwumvikane bugiye gutambuka turagushimiye n'impinduka igiye kugaragara tukazumva ubuhamya budasanzwe urakoze muri byose mu izina rya Yesu amen